dukomeje kuba ikaze mwebwe mwese mukomeje kuba natwe Pistio TV je diclema bajimaye nkuko dusanzwe tumenyeranye uyu munsi tugize amahirwe n'umugisha wo guhura no kubona n'umushumba wa FIBC aho tujye kuganira nawe agiye kutwibwira mama tuguha ikaze cyane muri Pistio TV urakoze mwene data bajemahe Imana iguhe umugisha nitwa Muhimpundu Clemence ndumu pastoro kazi nkunda Imana n'abantu bayo ndakijijwe mfite umuryango n'abana ndi mu rugendo rujya mu ijuru murakoze rero aha munsanze ni ku itorero rya FIBC Rwanda riherereye hano mu Kanogo kurenje ni itorero ryiza cyane itorero rifasha abantu kujya mu ijuru turababatiza twarangiza tukababwiriza ubundi twarangiza tukabajyana muri Yorodani tukabatoza iby'inzira nziza y'agakiza n'imico myiza ubundi tukabazana mu rusengero niho riherereye Imana iguhe umugisha koze cyane mushumba wa FIBC FIBC Rwanda no kuvuga ngo uyu mwanya tubasanze hano FIBC ikorite yatangiye ari meze gute kuba dukurikiye bwa buri bwa mbere muri aka kanya FIBC ni itorero ryiza mbigarukeho nkuko nabigarutseho nabivuzeho mu gihe cyatambutse ni itorero ry'umwuka ribwiriza abantu rikabatoza kuva mu byaha bafite ingeso mbi n'imico y'uburyo butandukanye itari myiza tukabaganiriza tukabigisha abemeye bakizera tukababatiza turabona rifite umusaruro mwiza cyane kandi birimo biragenda neza ni ukuvuga ngo ubwashize ubwo mwambazaga mu minsi mikuru ya Noheli na Bonane twavugaga ko ritamaze amezi menshi ndumva atararenzane ubu rero ni ukuvuga ngo nuko kwa kane kwikubiseho twikubise muri Pasika ariko urabona kwivuga butumwa ryaryo riri kugenda ryaguka turimo turagaba amashami nk'uyu munsi amateraniro twagize yararimo abakristo benshi ibintu byagenze neza amakorali yarahari yarayingero ingeri zitandukanye bivuga ngo muri make ririmo riragenda rikura Imana yakoze imirimo n'ibitangaza koze cyane kwa dukurikiye uyu munsi ati ni Pasika. Pasika mwayizihije nibyo mwari benshi. Ariko se ubundi Pasika niki kwaba agiye kubyumva ari bwo bwa mbere kuko birashoboka. Pasika niki mwayizihije mute byaharanzwe nibyo byaranze koko ku munsi hano kuri FIBC Rwanda habereye Pasika cyangwa mwizihije Pasika. Imana iguhe umugisha. Icyabiranze ni ukuvuga ngo pasi ku bundi ivuga ibintu bibiri by'ingenzi hari urupfu rwa Yesu hakaba no kuzuka ni ukuvuga ngo yarabanje arapfa amara iminsi itatu mu gituro arazuka bivuga ngo urupfu ntirwamuheranye Pasika rero ikatwibutsa icyo kintu kizuka rye no kuzajya kudutegurira amaze kuzuka ngo yiyeretse abantu igihe gito cyane yerekana ibimenyetso yerekana inkovu mu biganza n'ibirenge yerekana nabumvaga ko yapfuye ahari igituro kizamuherana ariko igituro nticyamuheranye ahubwo Yesu yarazutse ni umwami n'umukiza Pasika rero itwibutsa izuka rye ko yavuye mu gituro kitamuheranye nyuma yo kuzuka azasubira mu ijuru nyuma yo gusubira mu ijuru azagaruka aje gutwara itorero rero Imana yo mwijuru navuga ngo ibahe umugisha itwibutsa izuka rya Yesu kandi kindi nanone tumarira ni ukuvuga ngo abakristo twibuka ko nubwo turiho dukijijwe nubwo turimo dukora umurimo w'Imana ariko inyuma hari ingororano ariko hari uwatugiriye yo kudutegurira ahantu kugira ngo hari natwe tuzabeyo ubwo rero icyo dusabwa mu kwibuka uko kuzuka kwe abakristo ndetse n'abatari abakristo turasabwa niba twari dukijijwe dufite imico myiza turasabwa kongera kurushaho kugira ingeso nziza nk'iz'abana b'Imana nk'iz'abagenzi bajya mu ijuru ikindi nanone tukavuga ngo n'uwari waracitse ntajya agasubira inyuma yibuke ko nanone hari uwamuzukiye hari uwamubambiwe kandi yahawe ubutware mu ijuru no mu isi ari azasubira kuba yarangiza akagaruka aje gutwara itorero ni ukuvuga ngo gusenga rero bifite umumaro mwinshi kandi n'iby'igiciro Imana ibahe umugisha
kuri FIBC Rwanda hano mu Kanogo tugusanze duhagaze kuri logo hano kuko babibona ikigaragaza ko mwaba mwizihije Pasika mwize kubiki icyakabiri mudirimizite uko abantu bari wabonaga bakeye bate byabagaragaraga bate nawe nk'umushumba wababonye gute duhe iyo fufu nyirizina y'ukuntu byo bineza neza bijyanye n'umuzuko kwibuka cyangwa se kwiziza navuga ngo buzuko wa Yesu Kristo uko byagifashe hano Imana iguha umugisha abagemahe ni ukuvuga ngo byari umunezero icyabiranze twagize abashyitsi benshi baturutse impande n'impande abandi baturutse mu matorero twagize amakorali menshi yabonetse hano kudufasha kwizihiza Pasika indirimbo zari nziza ibyishimo n'ibitwenge ikigeretse kuri ibyo ni ukuvuga ngo abantu bagaburiwe ijambo ry'Imana ku buryo buhagije abandi bumvise indirimbo ibintu bigenda neza mbese hari igitaramo cyiza n'umuziki twariye mu buryo bw'umwuka ku buryo budasanzwe turishima ariko noneho icyadushimishije nyirizina badukoreye n'umusangiro twahuye badukoreye icyo bita umuhuro baduha ibyo kurya n'ibyo kunywa abantu baranezerwa barishima turarya turanywa ibiryo bisanzwe amafanta imodoka zari zihari zabizanye mbese urebye muri rusange byagenze neza turishimye rero cyane habaye ubusabane bwiza cyane kandi bufite ingufu morale ni yose morale ni murakoze cyane bakoze urabona ko mumbere hano arishimye ni ku itorero n'umushumba murayibona n'umama mwiza turagukunda natwe muri Pizzo TV amena nyuma gato ngo ati bagaburira iby'umwuka ariko mwagize ni gaburo nje ninjiye mbona hari ni gaburo ryera nuko nabwira mugabo hariya imfura yabo wagenze gake iryo gaburo nta byaraze yatangiye kubikamera ndavuga ntukamere iryo gaburo shwitonde ariko nariyo ryabaye twagize igaburo ryera twagize umusangiro ku bantu babatijwe twahuriye ku igaburo ndetse iryo gaburo twarigizeho n'abashyitsi benshi baturutse impande n'impande baje kuba mu ruhande rwacu mbese byatunejeje ni ukuvuga ngo twakiri igaburo byagenze neza cyane turashimira n'ukuri itorero rya FIBC ntacyo twaringanya barushaho kugenda bagaragaza ibikorwa bitandukanye byiza by'urukundo byonyine ikintu gifata kikaguhuza n'umuntu mutari muziranye nabyo navuga ngo ni ibintu by'umumaro kuko twahahuriye n'abandi bakozi b'Imana bo muri ministeri ya Peace Joy twahuye n'umukuru wayo Pelagia n'abandi bantu tubana ku gicaniro nabyo byatunejeje twishimye nabo baratwishimira FIBC Rwanda yasuwe noneho n'abagize Peace Joy International Ministry igicaniro kuri Google Meet kuri Google Meet byagenze neza cyane semuje bakumpunga gira hino kabisa gira hino twese tuganire byagenze neza cyo tubakunze umama arishimye ni Pasika twanasangiye uyu musangi da turabona intebe hano ni nyinshi cyane uzirwa rimo abakristo benshi byari byiza rero mwagize morale nyinshi rwose twagize morale nyinshi umusangi wateguwe nande ese bitango iri ubuhe butumwe musangiye gutya ati twasangiye iby'ijambo ry'Imana dusangira nigaburo babatijwe ndetse n'abashyitsi babatijwe mu mazi menshi noneho ati habaye no gusangira no mu buryo ibyo kurya bisanzwe hanyuma ubuhe butumwa byashaka gutanga uyu musangiro wateguwe nande gute byatanze ubuhe butumwa kuri abo bose mwasangiye bo turashimira icyicaro cya FIBC kiri muri Amerika muri Amerika mu mujyi wa Phoenix mu ntara ya Arizona tugashimira Reverend Bishop Habineza tugashimira Reverend Pastor Solange nawe Habineza babigizemo uruhare rwo kugira ngo tube turi hano ndetse n'ababakuriye
umuzungu mukuru bakuriye bose turabashimira ndetse n'abandi bantu bari kumwe bari gukorana umurimo badutekerezaho twebwe abanyarwanda bakumva ko ku minsi mikuru nk'iyi nabo badusangiza ibyiza biriyo bakumva ko bagomba kubigeza no kwitorero ryabo nuko Imana ibaha umugisha kandi na Solange yatuvugishije mu materaniro yatugejejeho ijambo twanezerewe nuko Imana imuha umugisha n'umudamu w'intwari umusangiro rutanga ubuhe butumwa umusangiro watanze mu buryo ahandi twabonye amafunguro atandukanye Romeo wigeze uramusangira wigeze ufata ariko uko byagereza n'abatanda bufashe wabayeho niba ari byafasha agenda garagaza enda nubwo afite uko arabikora ariko nubwo butumwe umusangiro watanze gusangira amameza yuzuye nkuko bavuza amamodoka aparitse tubona batangiye kwinjiza imafunguro n'ibinyobwa bitanga ubuhe butumwa biriye bitanga Imana iguha umugisha mwene data bagemahe bigaragaza urukundo badufitiye ikindi bivuga ubutumwa kuko n'umuntu waruri mu bwigunge iyaje agahura n'abandi bituma mu ntekerezo ze ava mu bwigunge akamenya ko agomba kujya ahabandi bari atagomba gusigara inyuma kandi bakamenya neza ko no mu bantu b'Imana cyangwa abasenga hari abantu bagifite umutima w'urukundo bitahindutse ku bantu bose mbese muri rusange twanezerewe ukuvuga ngo abantu bari butahirya no hino bagende batasitara mu nzira ku munsi wa Pasika nukuvuga ngo kuri FIBC Rwanda igiye kuba Pasika ya mbere kuvaho FIBC Rwanda yinjiriye hano mu Rwanda Kigali ivuye mura Imana iguha umugisha nukuvuga ngo iyi ni Pasika ya mbere kuri FIBC Rwanda niyo ya mbere tuhakoreye ubushize urabizi ko twasezeranyije umugeni umwe bubari bwo bukwe bwa mbere none iyi nayibaye Pasika ya mbere ku itorero rya FIBC Rwanda urumva n'umunezero rwose ukomeye n'iminsi mikuru mwakoze kuri za bonane muhusanya n'abantu mubaha n'ibintu ngo bajyanye ne uyu munsi mwasangiye hamwe none uyu munsi twari hamwe ndetse na ministeri zitandukanye ego urakoze cyane n'umushumba wa FIBC Rwanda hano turi mu kanogo nkuko mubyumva nubwo butumwe ugiye guha rero abantu batandukanye cyane cyane abadukurikiye ariko by'umwihariko abasengera hano kuri itorero rya FIBC Rwanda urabaha ubuhe butumwa bwo kugira ngo mu by'ukuri bakomerere mu byo bizeye kwizera Yesu Kristo mu n'umukiza w'ubugingo bwabo urabaha ubuhe butumwa nk'umushumba noneho muri iki gihe turimo twiziza Pasika nubwo butumwa wabaha Imana iguha umugisha ubutumwa nabaha n'ukugomeza tugasigasiga ibi byiza by'iritorero tukabibungabunga tukagomeza kubwiriza abantu ubutumwa bwiza bakihana bakaza bakabona imirimo y'Imana abari kure n'abari hafi nabo tukabatumira bakaza tukavuga ubutumwa kugira ngo hano kuri Engine naho haguke n'iterambere rirusheho kuza kandi bizarushaho kugenda neza turagushimiye ku butumwa n'ikiganiro cyiza uduhaye Imana ibaha umugisha rero mwene data turabakunda turakunda abayobozi bacu Bishop Jacques Claude Habineza na Pastor Solange Habineza aho ngaho n'ukuri turavuze ngo Imana ibaha umugisha mu izina ry'abakristu n'abadiakoni n'abandi banyungirije turavuze ngo n'ukuri Imana igomeze kubagurira imbago turabashimiye cyane murakoze natwe turabashimiye murakoze cyane mushumba duha ijambo ndetse n'ikiganiro amena urakoze cyane yego urakoze arakoze mwamubonye ni umushumba wisekera ni mama mwiza nko mubona rwose ntati ko ntabirenze burya umuntu se kukabona hari kindi gisigaye nyuma ariko uyu mama ni umukozi w'Imana mwiza tumushimire namwe tubashimire cyane hano kuri FIBC Rwanda hano mu Kanogo nkuko mwabyumvise rero ari umutsi mwiza cyane mukuru wo kwiziza Pasika bari iby'umwuka bagira gaburo ndetse banasangira n'ibijyanye n'amafunguro asanzwe dufungura byose rero ati ni morale gusa barava mu bwiza bajya mu buntu n'ukuri nibyo ibihe byiza cyane urakoze cyane mukozi w'Imana namwe tubashimire uyu muhungu urwo tureba gutya uramuvuga wiki nubwo utaza amazina ye mwifuriza imigisha
cameraman nkwifurije umugisha w'Imana Imana iguhe guhirwa kugirire neza ikubakire ikuzamure mbese nawe guteze intambwe nk'umushumba nange ngusabiye umugisha kudahwema kuza kutuba hafi kudahwema kuza kubana natwe no mu gihe kibirori mbese nta kwabatagize bage mahe naho ngiye gutambuze hose mama nange ngiye mahe mwene data nawe Imana imuhe umugisha nukuri mwagurira imbago inaha ndetse no hanze mbese tuzabane no mwijuru no mwijuru merci beaucoup turishimye cyane rero reka tubashimire mwese kuri PJ TV turabashimiye ko twabanye na mushumba ndetse nkuko tuzagenda tubageza ibiganiro bitandukanye mukomeze mugubwe neza cyane turabakunda merci beaucoup imfura yabo Romeo urumuntu hungu mwiza sha bakwifurije no kugira ngo umugore félicitations rero courage sha ibihe byiza asante sana ibihe byiza turabakunda ciao ciao murakoze cyane.